Bundi haba impamvu imwe umuntu ashaka kugusobanura ukagira ngo gahita uyumva nubwo ibigoranye rimwe na rimwe ariko ubundi iyo bakubwiye amafaranga ashobora kuvuga ijambo rimwe ryonyine ugahita uryumva ugahita umenya n'icyo risobanuye baba bavuze ngo kugira ngo iya amafaranga bakubwiye aze kugukorera wa muti wawusabye ubundi amafaranga agavuga ijambo rimwe ryonyine nkize uyu munsi nanjye ejo nzakorwanaho ubundi utakijije uyu munsi cyangwa se uyasevinge tayari ejo ntacyo nashoboye kuba yakumarira ubundi niko gahunda ibiteye ariko iyo wihaye ukavuga ngo nanjye reka nyereke icyo inyamaze inyama ariyo yabuze uricuza reka kugira ingaruka idasanzwe n'abagabo niko byabagendekeye uyanze kubika udufaranga hakiri kare higira igwa ibyo ariko birangira byemeye za njuga zirafata sasa kakacikara kasahana kirongera ukirebe kirakigana aho kari bimeze bite biragenda bite akagurya barakomeza barakaburira gusa nabwo kigeze gafatisha kakomeza kinjira udufaranga kahawe reka turorebe biragenda bite ni rukuruzi wantedi